Umwuka abwira Filipo ati sanga ririya gare ujyane naryo. Filipo arirukanka yumva asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya aramubaza ati ibyo usoma ibyo urabyumva? Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Nkuko inkone mu igare yasomaga ibyanditswe itabyumva, maze umwuka kohereza Filipo ngo ajyane nayo ayisobanurire, kandi nk'uko Imana yihanangirije Yosuwa guhora yibwira ibyanditse mu gitabo cy'amategeko, niko natwe dukwiriye gushishikara gusoma Bibiliya buri munsi. Gusoma ibitabo by'amateka, amahame, imyizere ndetse n'imihango by'idini ryawe bizakugira umunyedini mwiza, ariko gushishikara gusoma Bibiliya bizakugira umukristo mwiza. Iki ni ikiganiro Isaha Yanjye Nawe. Uzajya ugikurikira kuri Zaburi Nshya. Dushimira Imana y'amahoro iduciriye inzira, ikaba yaduhaye kuramuka ndetse ikaba yongeye kuduha n'akanya keza ko kuganira nayo binyuze mu ijambo ry'Imana. Nk'ibisanzwe rero nitwa Liliane Kariza, mbahaye ikaze mu kiganiro Isaha Yanjye Nawe Mana. Ntabwo mba ndi njyenyine, ndi kumwe n'umutware. Ikamwinginga dusuhuze mu izina rya Yesu. Yego, urakoze. Imana iguhe umugisha kuduha ikaze. Dushimiye n'abadukurikiye uyu munsi kuko bemeye kubana natwe. Nitwa Sabyeza Pamphile, tuguhaye ikaze. Yego, Imana iguhe umugisha. Reka noneho tubanze twakire Imana Data, Imana Mwuka na Yesu Kristo zabane natwe muri iki kiganiro. Mana, ndagushimye cyane kandi ndaguhimbaje. Nkushimiye kugira neza kwawe n'urukundo rwawe. Nkushimiye kuri Imana nziza ibihe byose. Nkushimiye ko uri Imana yera. Nyuma yo kwera kwawe nta gicucucucu gihari, bivuze ngo urera. Ndagushimye rero kutwemereye cyane, tukaba tubone akanya nk'aka ngaka keza ko kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ndakwinginze cyane kugira ngo uzubane natwe mu izina rya Yesu. Reka imitima yacu, imitima y'abari kutwumva ihemburwe n'ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Ndakwinginze kugira ngo uhembure imitima yacu uyu mwanya, uhembure imitima yacu, kandi reka twumve icyo ushaka kutubwira muri iri jambo. Bisanye kwizera mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze. Dushimiye Imana abanye natwe mu bitabo bitandukanye tumaze gusoma bitanu bya mbere, ari byo byitwa Pentateuque mu ndimi z'amahanga. Ni ibitabo bitanu byanditswe na Mose. Hanyuma ubwo tuvuye mu cyiciro tugiye mu kindi, ni cyiciro cya mbere. Ndagusaba niba ugeze kuri iki gice tugezeho utarabona ibitabo bya mbere, ntabwo wabona fondasiyo, ntabwo wabona urufatiro rw'ubukristo. Urufatiro rw'ubukristo bwose ni ibi bitabo bitanu bya Mose. Niho bitwereka kuremwa kwa byose no kugwa k'umuntu, naho yaguye n'ingaruka byamuzaniye, hanyuma no gucungura Imana yateguye uko kuzagenda, kuko bizasaba ko umuntu ava mu bwoko akaba ubundi bwoko, akava mu bwoko avukamo akajya mu bwoko bw'Imana cyangwa Imana itoranyije. Uyu munsi rero tugiye gutangira igitabo cya Yosuwa. Ni igitabo gifite ibibazo byinshi abantu bakibazaho, banibaza n'impamvu yacyo, kubera ko ari igitabo gisa nk'ikigizwe n'ibintu by'intambara no kwica no kumena amaraso mu buryo bumwe n'ubundi, ku buryo ushobora kwibaza inyungu Imana ifite mu kwica abantu no kumena amaraso kw'abandi. Igitabo cya Yosuwa ntikigizwe n'inkuru y'ubusizi irata ibigwi by'ubutwari bw'Abisiraheli, cyangwa ngo kivuge inkuru y'ibyuko Abisiraheli bigaruriye Kanani bafashijwe n'Imana mu nkuru zo gucungura yigaruriye agace k'isi mu buryo budasanzwe. Iki gitabo kivuga inkuru yuko Imana yo umugenga w'isi, umugenga wa byose, igihe kimwe yaje kwigarurira igihugu iragifata ikigiri cyayo cyahoze gituwemo n'abandi bantu, irakibambura, iragitwara, gihinduka agace kayo, ikanyaza ubutegetsi bwo muri iyi si bwari bwaravuzwe ko cyangwa se bwari bwaratekereje ko igihugu bwakirinda bakoresheje imbaraga zabo. Kiba ari inkuru y'uko Imana
yohereje abantu bayo abo yari maze gutoranya ngo twabonye mu bice bitandukanye kugira ngo barwane mu buryo bw'ingabo ziyobowe na Yosuwa mu buryo bufatika hanyuma bagamije gufata Kanani ariko babikoze mu izina ry'Imana atari Yosuwa ubyikoreye cyangwa atarabisireye bonyine babikoze ahubwo ari Imana ibakoresheje kugira ngo inyage abanyamahanga kuko iki gice cya Kanani cyari gice kinini gifitwe n'ibihugu birindwi niho wafata ibihugu birindwi byose akabitera akabinyaga kandi byarisanzwe bifite ingabo zikomeye Imana rero ibyo bintu byose yabikoze igamije kugaragariza isi ko ariyo igenga byose nubwo yari ihaye Abisiraheli ikanabahaho batagomba kurenga ntabwo yari babwiye ngo nimufate isi yose muyihindure yari bahaye agace kamwe nk'igishushanyo cyangwa se nk'isomo Imana ishaka guha abantu muri rusange by'umwihariko igira ngo isohoze ijambo yari yaravuganye na Aburahamu mu gice cya 15 ku murongo wa 16 mu itangiriro aho muri ngo ibyaha by'aba bantu bimaze kuzura bityo ibyaha by'igihugu bimaze kuzura nta kindi nta bundi burengeze baba bafite Imana ibakuraho ubutabazi bwayo kandi nyuma y'uko Imana igukuyeho amaboko cyangwa yuko Imana igukuyeho imbabazi zayo usigara ntacyo uricyo mu maso yayo kuko ikiduhesha agaciro nuko tuba dubasha kuba twavuga Imana ikatwumva naho ibyaha by'igihugu cyangwa by'umuntu ku giti cy'ibyuzuye Imana iramurekura bityo rero yaje kubarekurira Yosuwa n'ingabo ze kugira ngo babice cyangwa babatsembeho ibanyage igihugu bityo rero ibitero byagabwaga habaga hagamijwe gufata Kanani byabaga bigabwe n'Imana ariko ikoresheje amaboko y'abantu kugira ngo isohoze umugambi wayo wo gucungura abantu Imana ntiyahaga abantu bayo bayobowe nayo si ubutumwa bwo kugira ngo batsembe abantu gusa cyangwa bigarurire isi yose ahubwo ubwo butumwa bwari bufite ahantu butangirira naho bugarukira kugira ngo isi yose ibone message kandi ikomeye iki gitabo cya Yosuwa ubuzima bwacyo bunini ni igitabo kitugaragariza ibijyanye n'intambara ubwo kuva mu gice cya mbere cya Yosuwa inkuru ziri muri iki gitabo n'ubundi zitangirira aho twasoreje igitabo cyo gutegeka kwa kabiri neza sur place bakimara kwiraburira Mose no kumuririra niho Yosuwa iki gitabo gitangirira rero abahanga bemeza ko Yosuwa yaba yarafashe ubutegetsi nko mu 2200 dukurikije iby'abasesengura mu bya arkeoloji cyangwa se mu byabiga by'ibisigara tongo cyangwa iby'ibisigazwa byo mu butaka bigaragaza ko iki gihe turi gusoma cyabayeho hagati y'igihumbi na 550 kugeza mu 2250 bityo bakaba bemeza rero ko ibi bitabo bitanu bya mbere bya Mose bitubwira cyane cyane muri icyo gihe mu nkuru yo muri icyo gihe cyo kuva muri mu 550 kugeza mu 200 bityo Yosuwa akaba yarafashe umwanzuro wo gutera cyangwa se yaratangiye kurwana bwa mbere na mbere nko mu 2200 gutyo ari cyo gihe yaba yarahagurukiye kugira ngo atere muri bibiri gihe bora igitabo cya Yosuwa kibimburira ibindi bitabo cyangwa urutonde rw'ibitabo byitwa abahanuzi ba kera cyangwa se abahanuzi ba mbere barimo nyine Yosuwa n'abacamanza n'ibitabo bya byombi bya Samweli ndetse n'ibitabo by'abami mbibutse ko muri ibyo bitabo byose uko mbivuze mvuze igitabo cya Yosuwa mvuze igitabo cy'abacamanza mvuze igitabo cya Samweli wa mbere n'uwa kabiri cyangwa se igitabo cya mbere cya Samweli cya kabiri cya Samweli n'icya mbere cy'abami n'icya kabiri cy'abami byose bikubiyemo birimo inkuru z'abahanuzi rero muri bibiliya y'Igiheburayo ho iki gitabo cya Yosuwa ntabwo kibimburira ibitabo by'amateka ahubwo kibimburira ibitabo by'abahanuzi ba kera cyangwa se bo hambere twebwe muri bibiliya dufite uyu munsi igitabo cya Yosuwa kibimburira urutonde rw'ibitabo by'amateka iki wenda tuzakiga hari twakabaye tuzakiga bibiliya twirangije ariko reka mbe mvuzeho gatoya bibiliya uburyo yubatse yidufite uyu munsi reka mvuge mu bice yubatsemo yubatse
igice cya mbere cya Bibiliya kigizwe n'itabo bitanu bya Mose, kigakurikirwa n'igice cya kabiri kigizwe n'ibitabo by'amateka. Ubwo ni ibitabo cyangwa se ni imbumbe y'ibitabo bitubwira ibintu bikurikije amateka. Ubwo no guhera kuri Yosuwa ukazamuka ukazageza aho Yobu atangirira. Ubwo twinjiye kuri Yobu duhita twinjira mu gice nanone cy'ibitabo by'ibisigo, dukomeza tukava muri Yobu tukazamuka tukazageza aho Yesaya afatira. Ubwo iyo tugezaho duhita twinjira mu gitabo, mu bitabo by'abahanuzi, noneho abahanuzi nabo bagata bacikamo ibice bibiri cyangwa tubacamo ibice bibiri, tugafata abahanuzi bakuru bitwa bakuru kubera ubunini bw'ibitabo banditse. Ntabwo ari uko aribo bakuru mu myaka cyangwa aribo bahanuye mbere, oya, ahubwo ni ubunini bw'ibitabo banditse. Ubwo ni kuva kuri Yesaya tukazamuka tukageza ubwo ni Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli na Daniyeli. Iyo abo barangiye twinjira mu kindi gice cy'abahanuzi, ariko twita bato, atari uko ari bato mu myaka cyangwa bahanuye nyuma, ahubwo ni bato dukurikije umubyimba volume y'ibitabo banditse, nicyo kibagira bato. Ariko muri bo benshi ni nabo bahanuye mbere, ahubwo yaba Yesaya na Yeremiya. Muri rusange rero mvuze muri make samari y'ibitabo by'isezerano rya kera, nagira ngo ninginge madamu n'ubundi adufashe, mama Sharma adufashe gusoma igitabo cya Yosuwa. Nkivuzeho muri make, nakaba mvuga ku buzima bwa Yosuwa, ariko ku muntu twabanye muri ibi bice mu by'ukuri ubuzima bwa Yosuwa bwose yaba ufiteho incamake isobanutse. Ni karibu, urakoze. Yosuwa igice cya mbere, utwa magambo ravuga ngo Imana itoranya Yosuwa ngo azungure Mose. Ubwo Mose umugaragu w'Uwiteka yaramaze gupfa, Uwiteka abwira Yosuwa mwene Nuni umufasha wa Mose ati, umugaragu wanjye Mose yarapfuye, none ubu haguruka wambukane n'aba bantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani, mujye mu gihugu mbahaye mwebwe Abisiraheli. Aho muzakandagira hose ndahabahaye nk'uko nabwiye Mose, uhereye mu butayu no kuri uriya musozi Lebanoni ukageza ku ruzi runini rwitwa Ufurate, igihugu cyose cy'Abaheti no kugeza ku nyanja nini y'Uburengerazuba ni rwo rugabano rwanyu. Nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe, nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. Komera ushikame, kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha basekuruza babo. Icyakora ukomere ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse, ntuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Mbese sinjye ubigutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntuku ku mutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Yosuwa abwira abantu yuko bazambuka Yorodani. Yosuwa ategeka abatware b'imitwe ati, munyure mu ngando mutegeka abantu muti, nimukora amahamba, kuko mu minsi itatu tuzambuka ruriya ruzi rwa Yorodani mujya guhindura igihugu Uwiteka Imana yanyu yabahaye mukibemo. Yosuwa abwira Abarubeni n'Abagadi n'igice cy'umuryango wa Manase ati, mwibuke rya jambo Mose umugaragu w'Uwiteka yabategetse ati, Uwiteka Imana yanyu irabaruhuye ibahaye iki gihugu, abagore banyu n'abana banyu n'amashyo yanyu bizasigara mu gihugu Mose yabahaye cyo hakuno ya Yorodani, ariko mwebwe ab'intwari mwese mubanzirize bene wanyu kwambuka mwitwaje intwaro kugira ngo muzabarwanire kugeza aho Uwiteka azaruhurira bene wanyu nk'uko namwe yabaruhuye, nabo bagahindura igihugu Uwiteka Imana yanyu yabahaye. Nyuma muzasubire mu gihugu mwahinduye mukibemo, icyo Mose umugaragu w'Uwiteka yabahaye hakuno ya Yorodani iburasirazuba. Nabo basubiza Yosuwa bati, ibyo dutegeka byose tuzabikora, naho uzadutuma hose tuzajyayo, nk'uko twumviraga Mose muri byose nawe niko tuzakumvira. Cyakora Uwiteka Imana yawe bane nawe nk'uko yabanaga na Mose,
uzagomera itegeko ryawe wese ntiyumvire n'amagambo yawe mu byo uzamutegeka byose azicwe icyakora komera ushikame. Rahabu yakira abatasi abahisha barisha itimu Yosuwa mwene Nuni yohereza abagabo babiri rwihishwa ngo bajye gutata arababwira ati nimugende mwitegereze igihugu cyane cyane i Yeriko. Nuko baragenda binjira mu nzu ya maraya witwaga Rahabu bararamo. Umwami w'i Yeriko abwirwa yuko muri iryo joro haje abagabo bo mu Bisiraheli gutata igihugu. Uwo mwami atuma kuri Rahabu ati sohora abo bagabo bari iwawe kuko bazanywe no gutata igihugu cyose. Ariko uwo mugore ajyana abo bagabo bombi arabahisha abwira intumwa ati niko kiwanje haje abagabo ariko ntaza aho baturuka. Nuko bumaze kwira igihe cyo kuganira kigeze abo bagabo baragenda sinza aho baganye nimubakurikire n'ingoga murabafata. Ariko abatasi yari yaburije inju abahisha hejuru yayo abatwikira imigwego yari yatondekanije. Nuko babandi babagenzereza mu nzira igana Yorodani aho bambukira ababagenza bamaze kugenda barugarira basezerana uko bazabigenza. Nuko batararyama uwo mugore arurira abasanga hejuru y'inzu arababwira ati nzi yuko Uwiteka bahaye igihugu kandi mwaduteye ubwoba ndetse abari mu gihugu bose mwabakuye umutima kuko twumvise uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muva muri Egiputa n'ibyo mwagirira abami bombi b'Abamori bo hakurya ya Yorodani Sihoni na Ogi aho abo mwarimbuye rwose tubyumvishe uwo mwanya imitima yacu ishya ubwoba. Nta muntu n'umwe mutakuye umutima kuko Uwiteka Imana yanyu ari yo Mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi. None ndabinginze nimundahire Uwiteka ko muzagirira neza inzu ya data ni nk'iyo mbagiriye mu mpa ikimenyetso cy'ukuri yuko muzarokora data na mama banjye n'abo bari kumwe mugakiza amagara yacu ntidupfe. Abo bagabo baramusubiza bati amagara yacu mukijije natwe tuzabitura gukiza yanyu nimutatubura. Uwiteka namara kuduha igihugu tuzakwitura ineza n'iby'ukuri. Arabohereza abamanuza umugozi abanyujije mu idirishya kuko inzu ye yari hejuru y'inkike y'umudugudu niho yari atuye. Nuko arababwira ati mujye mu misozi kugira ngo mudahura n'ababagenza mumare y'iminsi itatu mwihishe kugeza aho aba bagenza bazahindukirira nyuma muzigendere. Abo bagabo baramusubiza bati iyi ndahiro turahije nta mugayo uzatubaho nitugera muri iki gihugu uzafundike aka kagozi gatukura ku idirishya uducishijemo ariko so na nyoko na bene so nabo mu rugo rwa so bose uzabateraniriza iwawe nihagira umuntu uva mu nzu yawe agasohoka amaraso ye niwe azabaho twe nta rubanza ruzatubaho kandi umuntu wese uzaba ari hamwe nawe mu nzu amaraso ye azatubeho nihagira umwakura ariko nutubura ntituzagibwaho n'urubanza rw'indahiro uturahije. Nawe arababwira ati bizaba nk'uko muvuze maze arabasezerera baragenda nyuma apfundika akagozi gatukura ku idirishya. Abatasi basubirayo babatekerereza ibyo babonye nuko baragenda bajya mu misozi bamarayo iminsi itatu bagezaho ababagenjeje bahindukiriye ariko bari bashatse babashatse inzira yose baraheba. Nuko abo bagabo bombi baragaruka bamanuka umusozi barambuka basanga Yosuwa mwene Nuni bamutekerereza ibyababayeho byose baramubwira bati ni ukuri koko Uwiteka ashyize iki gihugu cyose mu maboko yacu kandi bene cyo twabakuye umutima. Yosuwa ajya kuri Yorodani Uwiteka amukomeza umutima. Bukeye Yosuwa azinduka kare mu gitondo avana ishitimu n'Abisiraheli bose bagera kuri Yorodani barara batambutse. Iminsi itatu ishize abatware banyura mu ngando hagati bategeka abantu bati nimubona isanduku y'isezerano ry'Uwiteka Imana yanyu ihetswe n'Abalewi aribo batambyi muzahera ko muhaguruke aho muri muyikurikire ariko hagati yanyu nayo hazaba intera y'imikono 2000 ntimuzayegere kugira ngo mumenye inzira mukwiriye gucamo kuko ari nta bundi mwigeze guca muri iyi nzira. Maze Yosuwa abwira abantu ati mwiyeze
kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe. Nyuma Yosuwa abwira abatambyi ati, nimuheke isanduku y'isezerano mubanzirize abantu kwambuka. Nuko baheka isanduku y'isezerano bajya imbere y'abantu. Uwiteka abwira Yosuwa ati, uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisiraheli bose kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose. Ari kugira abatambyi bahetse isanduku y'isezerano uti, nimugera ku nkombe ya Yorodani mumanuke muhagararemo. Yosuwa ategeka abantu abakomeza. Yosuwa abwira Abisiraheli ati, nimunyegere mwumve amagambo y'Uwiteka Imana yanyu. Yosuwa hera karavuga ati, iki nicyo kizabamenyesha yuko Imana ihoraho iri muri mwe, kandi yuko itazabura kubaneshereza Abanyakanani n'Abaheti n'Abahivi n'Abaferizi n'Abagirugashi n'Abamori n'Abayebusi. Nimwitegereze isanduku y'isezerano ry'Uwiteka nyir'isi yose irababanziriza muri Yorodani. Nuko nimurobanura abagabo 12 mu miryango y'Abisiraheli, mu muryango wose havemo umuntu umwe umwe. Ibirenge by'abatambyi bahetse isanduku y'Uwiteka nyir'isi yose nibigera mu mazi ya Yorodani, amazi yo muri Yorodani ari bwigabanyemo kabiri, ayo haruguru arahikubira ikirundo. Amazi ya Yorodani atandukana. Nuko abantu bava mu mahema yabo bakurikira abatambyi bahetse isanduku y'isezerano kugira ngo bambukane. Nuko abatambyi bahetse isanduku y'isanduku bageze kuri Yorodani, ibirenge byabo bigeze mu mazi, kandi igihe cy'isarura amazi ya Yorodani arenga inkombe. Amazi yo haruguru arahagarara yikubira ku mudugudu witwa Adamu, hateganye ni Saretani kure yaho bashakaga kwambukira. Kandi ayo hepfo atembera mu nyanja yitwa Araba, niyo nyanja y'umunyu, arashira. Nuko abantu barambuka baboneza i Yeriko. Abatambyi bahetse isanduku y'isezerano ry'Uwiteka bahagarara muri Yorodani hagati humutse neza hatanyerera. Abisiraheli bose bambukira humutse kugeza ubwoko bwose bwarangirije kwambuka Yorodani. Yego, urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Ntabwo igitabo cya Yosuwa cyo kigiye gifite ibice birebire nk'ibyo twagiye duhura nabyo mu bihe bitandukanye, by'umwihariko muri ibice bya mbere bibanza. Kandi noneho ni inkuru ikomereza aho twari tugeze, kandi yumvikana, itarimo amagambo agoye cyane yo kuyumva ku buryo byasaba ubundi busobanuro budasanzwe. Dusoza igitabo cyo gutegeka kwa kabiri, twasize Mose amaze gushyira ibintu byose ku murongo, araraga, ndetse Imana imubwira ko agiye kuzamuka agapfa. Mose ni icyitegererezo cy'umuyobozi mwiza w'ibihe byose, kuko ubuyobozi butamugarukiraho, ahubwo gukomera k'ubuyobozi bwe aburaga n'abandi. Mbere y'uko apfa yasize ibintu byose ku murongo, ku buryo nta confusion izabaho ngo ninde ukora iki ninde ukora iki ninde ukora iki. Murabizi ko akenshi nyuma y'urupfu rw'umukuru cyangwa rw'umuyobozi, yaba umuyobozi w'urugo cyangwa umuyobozi w'ikintu wa institution runaka, w'ikigo runaka, even n'igihugu, hari igihe hakunze gukurikiraho amapolemike ahita atera amakuru d'etat n'ibindi bintu bidasanzwe. Ariko Mose yagiye gupfa, ibintu byose yarabisetinze, yarabwiye aho batagomba kurenga rubanda, aho batagomba kurenga, ndetse n'ibijyanye n'ubuyobozi biri mu maboko ya Yosuwa. Uyu Yosuwa mbere y'uko aba uyu muyobozi yahoze ari umugaba w'ingabo. Tugiye kwinjira mu gice rero gikomeye kizakomera mu buryo bumeze gutya. Ibitabo bitanu bya Mose bitwereka umuyobozi ariko wa gisivire. Mose yari umusivire rwose, ntabwo yigeze abaho mu by'intambara cyane, ahubwo ari umupolitisiye nyine, yari umusivire, yari umutegetsi. Hanyuma ubutegetsi bugiye kuva mu maboko ya gisivire bwinjire mu maboko ya gisirikare. Yosuwa niwe mugaba w'ingabo za Isiraheli imyaka yose babayeho mu butayu ko ari 40, niwe watoreye ingabo, niwe wagize gute, niwe warutoje, niwe wayoboraga. Hanyuma none bigiye kuba ngombwa ko afata ubutegetsi. Ni nayo mpamvu muzabona mu bihe bye byose ntabwo yagiraga ibintu by'imikino, nyine ari umusirikare kandi nawe abizi neza ko ayoboye ingabo n'igihe barimo ari kintambara gusa. Ariko reka mvuge gato kuri izi nkuru. Imana babwiraga guhita bambuka, kuko mbere hose aho bari baganditse bari mu kibaya
kitegura igihugu bakireba imbere ahantu Mose yaguye bari bari se ndabisobanura gute kwanga umuntu acyumve ku bantu bazi iby'imipaka reka dufate ku mupaka w'u Rwanda na Kongo hari ya Rusizi bari bari hakuno mu gace k'u Rwanda bareba Rusizi ibari imbere bagomba kwambuka bafata icyo gihugu cyo hakurya niyo ishusho naguha kwango byumvikane cyangwa se ku bantu ba Kigali reka mfate baturutse Kamonyi babona ko bambukanya barongo kujya ngo binjire muri Kigali nubundi bisa nkaho rero iki kibaya kimo wabo bari barimo ni kano gace ko hakurya ya Nyabarongo ugiye kwambuka winjira wambukanya barongo Nyabarongo ariyo twagiranye na Yorodani bahita binjira nubundi hari ahantu bareba ntabwo hari kure itandukaniro nuko ibihugu bya kirya gihe byabaga byubatsa ari gipangu imijyi minini mara yubakaga bimeze nk'igipangu binjiramo uruzi rwa Yorodani rero rwari uruzi ruri hafi ya Yeriko nyine ruri simvuga gute nyine ruri hafi y'urukuta rwubakiye Yeriko Yeriko ntagara urukuta gusa ahubwo Yeriko wari umujyi cyangwa se cyari igihugu kinafite umwami ariko ibi bihugu bya kirya gihe byabaga ari bito ntago byabaga ari binini cyane nkuko tuzagenda tubona ibindi bihugu byagiye biba binini ahubwo abami bagiye barwanya ibihugu abami batoya bakagarura ibihugu byabo kugira ngo bagure ibihugu byabo rero Yorodani rwari uruzi rwenda kwegera cyane Yeriko ntago rwapfaga kuzura cyane buri gihe ntago rwari rufite amazi menshi yahoraho kuko ntago rwakundaga kugira amazi menshi mu bugari gutya umurambararo warwo wakundaga kutarenga cyangwa se ntabwo wari urenze metero hafi 40 wari hagati ya 35 na 40 by'ukuri birumvikana ko atari ahantu wasimbuka ntabwo ari uruzi wasimbuka rwari rugari mu bigaragara ariko iyo rwajyaga kuzura nk'igihe cy'imvura amateka agaragaza ko rwuzuraga rukarenga ikilometero n'igice ni kintu rero giteye ubwoba uyu kubyumva byumve na uruzi rw'amazi mu busanzwe rwigirira metero hafi 40 z'ubugari ariko iyi imvura yagwaga kubera kunano hari hateye rwaruzuraga rukarenga metero 1500 rero impamvu iyi nkuru nyivuzemo nuko izadufasha nibajya kwambuka Yorodani mu bihe biri imbere tuzasoma nuko uzumva uburemere bwo kwambuka Yorodani mu gihe cyayo yuzuye yabagara amazi ateye ubwoba nabwo ubusanzwe ntabwo rwari uruzi rufite uburebure bujya hasi cyane bukabije ntabwo bwari uburebure cyane ku buryo bukabije cyane ariko nabwo ntabwo rwari rugufi so ndashaka rero gusobanura ishusho y'ahantu turi kwimuka turimo turimuka tuva mu kibaya cy'ima wabu imbere yacu hari Yorodani inyuma ya Yorodani hari urukuta rutubuza kwinjira mu gihugu rwubatswe rwa Yeriko nabwo bwarwo ntago cyari kintu cyoroshye nimba wasomye ku murongo wa 4 wayisubona ko uhereye ku uhereye mu butayo no kururiya musozi Lebanoni ukageza ku ruzi runini rwa Ufrate igihugu cyose cy'abaheti no kugeza ku nyanja n'iburengerazuba nirwo rugabano rwanyu ubisomye gutya wagira ngo Imana igabanyije ahantu yababwiye ariko ntabwo ari byo ahubwo nuko yari ishusho imuhaye isa nkaho iri direct yo kuva kwahuranya ntago ari bwo buso bwonyine Imana ibahaye dukurikije ibyo dusoma mu gutegeka kwa kabiri twahita tubona ko habaye hato ariko ntabwo ariko igihugu yari bahaye kingana gusa ahubwo tuzabona ni tugera mu bitabo by'abantu tuzabona ko Dawidi yaguye akagira igihugu Kigali cyane izindi nkuru ziroroshye zirumvikana reka wenda turebe umurongo wa 11 niho havuze ngo munyure mu nganda mutegeka abantu muti ni mukora amahamba amahamba rero amahamba sinzi niba wumva ni ubwinshi bw'impamba ijambo impamba ni ikintu cy'umuntu umwe noneho iyo babaye benshi nabyo bibaye byinshi nibwo bakora amahamba rero amahamba byari birirwa byari buzakenerwe mu gihe cy'iminsi myinshi no kuvuga ko aba bantu nabibabwiye ngo twinjiye mu gihe tuyobowe gisirikare noneho ntabwo bibikiri gisivile bimwe bya Mose yahendahendaga agafata ibyiciro agafata ibiki no ni mu gihe cya gisirikare abantu bagomba rero gutwara n'ibiryo bizamara igihe kirekire mu gihe bashobora kuba batayubashe kugaruka
mu giturage ngo bakomeze bakore ibindi. Twinjiye mu gice cya kabiri dusangamo inkuru yarahabu uko yakiriye abatasi, ubutumwa bw'abatasi babiri n'inkuru yarahabu ni umugenzo cyangwa se ni inkuru ikunze kugarukwaho cyane muri Bibiliya. Uyahabwaga agaciro kadasanzwe mu isezerano rya kera ariko no mu isezerano rishya. Ibyo gutata byo ari umugenzo usanzwe ubaho na kera kose, ndetse n'iby'intambara. Ni nayo mpamvu uyu munsi bivugwa ko Isiraheli iri mu bihugu bya mbere bikomeye bifite ubutasi, n'ukubera ko ugiye no mu mateka wasanga bifite impamvu. Nuko nicyo gihugu mu mateka y'isi cyagize amateka ari consistency, ahoraho, atagenda cikagurika cikagurika cikagurika, niyo yacika ariko akagenda atarekana. Kuko nicyo gihugu uyu munsi kiri mu bihugu bikomeye ku isi bifite amateka y'igihe kirekire, wasashaka ukayabona yose ukayiga. Rero Rahabu yahindukiriye Imana ya Isiraheli, ndetse aba umugore w'ikirangiriye mu Baheburayo, yubahwa cyane mu isezerano rishya. Kuko tugera tumusanga mu bitabo byinshi, tumusanga mu gitabo cy'Abaheburayo mu gice cya 11 kuva ku 31, tusangamo inkuru za Rahabu. Yakobo yamuvuzeho mu gice cya kabiri, ndetse ubona inkuru ye yaraje guhinduka isomo rikomeye mu buzima bw'Abisiraheli, ndetse no mu buzima bwacu bwa Gikristo. Nkuko nabivuze rero ugisoma mu 12, wumva ko Yeriko yari ifite umwami kandi yasaga nkaho ari igihugu ariko gitoya. Mu bihugu byinshi byari bigiye biriho, Imana yagiye itanga mu maboko y'abandi bami bagiye babisimbura. Hari inkuru ikunda kugarukamo cyane, iyi nkuru ya Ogi na Sihoni ni inkuru igenda igarukamo cyane, kuko aba bami bari bakomeye cyane. Yesu wa kuba yarabatsinze cyabaye ikimenyetso ntashidikanyaho ko n'ahandi Imana izahabageze. Muri urugendo ducamo tujya mu ijuru, muri urugendo rwo gusezerana n'Imana no n'imirimo y'ibitangaza Imana izadukorera, hari ibintu ikora nk'ibimenyetso biduhamiriza ko izatugirira neza. Ni bimwe abaringe byari nkavuga ngo dufite ibimenyetso birenze kimwe, birenze bibiri, birenze bitatu, bigaragaza ko Imana izatugirira neza. Gutsinda ya mahanga byabereye Abisiraheli ikimenyetso ntashidikanya ko na Kanani izayibaha. Niyo mpamvu mu nkuru zabo iyo bageraga igihe cy'urucantege bahitaga bibuka ibyiza inkuru uko Imana bahaye gutsinda Sihoni na Ogi, bikabasubizamo imbaraga. Nawe mumbuze umugabo uri munsi, mu gihe cyose ugeze mu rugamba ukabona ni situation igoye, ujye wibuka ko hari ijoro wabonaga ritazacya riracya, gucya kwaryo kuguha imbaraga ko niri naryo rizacya, nubwo ubona rigoye ariko yakesheje ijoro rya kera cyangwa ryatambutse niri naryo yarikesha. Iri jambo Rahabu yababwiye ku murongo wa 12, ndi mu gice cya kabiri ku murongo wa 12, yarabwiye ngo none ndabinginze nimundahirire Uwiteka ko muzagirira neza inzu ya data nk'iyo mbagiriye, mu mpa ikimenyetso cy'ukuri. Ijambo ry'Igiheburayo rivuga kugira neza rikunda gusobanura n'ubundi urukundo cyangwa se urukundo rudacogora. Ayo magambo abiri abavuze ikintu kimwe cyangwa se iyo nshinga ivuze ibyo ibi twebwe tuyihamo uburyo bubiri. Mu yandi magambo, kugira neza ni urukundo rudacogora. Inshuro nyinshi Imana ishobora kuba yakwizakugira neza, ariko burya biba bikubiye muri iri jambo ry'Igiheburayo, Abaheburayo bahita bumva ko ari urukundo rudacogora. Ni urukundo rero Rahabu yasaga nk'aho ashatse kubabwira ngo ukomba kunze uru rukundo rukomeye rutumye ntabatanga ngo mwicwe, aba ariko namwe muzadukunda ku buryo muzaturokora, muzadukunda urukundo rudacogora. Umurongo wa 18 nibwo bamuhaye akagozi, bamusabye ko azashyira akagozi ku idirishya. Aka kagozi gatukura kari gafite umumaro usobanura uw'igitambo cy'umwana w'intama watambwe wa Pasika. N'ubundi uko gutukura kw'aka kagozi kari gashushanyije n'ubundi ya maraso, bivuze ngo
cyari kimenyetso cyo gucungurwa, naho mu isezerano rishya abakristo bakomeje kugenda bakoresha, cyangwa se mu itorero rya mbere bakomeje kujya batekereza ko aka kagozi gafite ibara ry'amaraso nk'ikimenyetso cy'umwana w'intama watanzwe kubw'abakristo ari we Kristo, cyangwa se nk'ikimenyetso cy'impongano. Nawe rero Rahabu kumanika kagatambaro gatukura cyari kimenyetso cy'uko nawe cyangwa se iyo nzu muri rusange icunguwe, mu nzu zose zagombaga gusenywa kubera ko nko twagiye tubivuga Imana agiye babwira inshuro nyinshi ko niyigarurira ibicozo ajya bigarurira bazajya babimbora rwose, kandi twabonye ko ijambo kurimbora rwose rivuga kwegurira ibintu Imana. Ibintu byose bagomba ibisanzwe byari biriho muri system bagomba kubikuraho kugira ngo Imana ihiyegurire burundu. Reka nihute ngere mu gice cya gatatu, aho Yosuwa ajya kuri Yorodani Uwiteka amukomeza umutima, niko titi rivuga. Umurongo wa gatatu twabonye ko muri protokoli abantu bagomba kugenderamo hari harimo isanduku y'isezerano. Isanduku y'isezerano nicyo kintu cyubahoga cyane kurusha ibindi mu byo buturo bwera, kuko isanduku y'isezerano yatekerezwaga cyangwa ashushanyaga intebe y'Imana aho Imana yicaye. Bityo rero kuba bafite intebe y'Imana byabaga birabahaye ku Imana hari, kuko nta ntebe y'Imana hari ntaho Imana iri bube yicaye. Nicyo cyabaga gikomeye. Hanyuma rero kuba babanjije abahetse isanduku y'isezerano, mu yandi magambo kuba bivusobanuye ngo Imana igeze muri Yorodani hagati, Yorodani yahise icikamo kabiri, amazi amwe arigomera mu gice cya ruguru andi ahagarara mu gice cy'amajyepfo. Hari ikindi kintu gikomeye cyabayeho kuva ku murongo wa 12. Yosuwa yabwiye abantu, arababwira ngo nibatore abantu umuntu umwe mu muryango, abantu 12 batoranye amabuye yo muri Yorodani azababera amabuye y'ibihamya. Aya mabuye nagiye nyavugaho mu bihe bitandukanye, yari amabuye azasigara rurwibutso, kuko Imana mu bintu byayo yanga ko abantu bibagirwa. Kandi muri kamere zacu abantu twibagirwa vuba. Reka nkoreshe ijambo turengwa vuba. Kubabwira ngo watora aya mabuye byari bihamya by'uko bazahora bibuka ko Yorodani ntibayambutse ari ikintu cyo kwambukwa. Ntabwo Yorodani kari akantu ko gukina, ntabwo wari umugezi wo gusimbuka ngo ugezeyo, ahubwo ubwabyo Yorodani rwari urupfu. Ubwo rero Imana ibarokoye urupfu rukomeye gutya, mukuri bihamya bikomeye mu rupfu. Hari igihe Imana igukura mu rupfu na ukabibona ko igukuye mu rupfu, niyo mpamvu ikusaba kugira ibihamya by'uko Imana igukuye mu rupfu, kugira ngo babishinge ibyo bibiye by'igirugari, bajye bahora bibutsa abana babo, kugira ngo abana babaze ngo kukimwotsa aya mabuye mukayaba ari amabuye adasanzwe ari urwibutso rukomeye mwasinze gutya, mujye muhora mubibutsa iby'Imana ikoze kuri Yorodani. Yorodani baje kuyamboka, ariko tugeze ku murongo wa 15 twasomye ngo amazi ya Yorodani yari arengaga inkombe. Bimwe natangiye ho mbasobanurira, aya mazi yarengaga inkombe yafataga ubuso bwa kilometero n'igice. Mwene da tekereza metero 1500 uko naho hantu hangana, nurangiza ubwira abantu aya mazi atemba ku muvuduko mwinshi angana gutya, ubwira abantu ngo nibayambuke. Mubizi neza ko mu bihe by'itumba iyo Nyabarongo ya hano Kigali yuzuye, ingendo hagati y'amajyepfo ndetse n'iburengerazuba n'umujyi wa Kigali zirahagarara, nta modoka itinyuka kwambuka, kandi sanzwe ari amazi arenze kaburimbo gusa. Mutekereze noneho kandi abafashe ya kaburimbo ifite metero zingahe? Ifite metero hafi 9 gusa. Nimutekereze biba bisaba iki kugira ngo umuntu yamboke ibirometero ikirometero n'igice? Ntabwo cyari ikintu cyoroshye. Nagira ngo nkwibutse ibi: Imana yabanye nawe wambuka inyanja itukura. Abantu bari bariho uyu munsi ni Kalebu na Yosuwa bonyine bamutse inyanja itukura. Ni Kalebu na Yosuwa, abandi bakuze bose bari baraguye mu butayu.
imbere ya ushobora kuhabona igisa nka Yorodani, ukabona n'urupfu, ukabona ni ahantu utakwambuka. Ariko ibuka ko iyakurokoye, niko Paulo yavuze ngo yaturokoye na rwa rupfu rukomeye n'umunsi cyaturokora, iyakwambukije inyanja itukura na Yorodani yayikwambutse. Ariko nanone uhore wibuka iki? Kwambuka Yorodani, kuba washe kwambuka Yorodani ntibivuze ko imbere atari Yeriko. Icyo bitwibutsa uyu munsi ni iki? Nuko gukizwa kwacu ari ubuzima bw'intambara itarangira, irangira ruko twapfuye cyangwa izarangira Kristo twayitorera. Bityo niba wa mutsinyaje tukura ririmba nibyo, ariko ntabwo birangiye. Niba ubonye uvuye mu butayu ntabwo birangiye, imbere hari Yorodani. Niba ubonye uvuye muri Yorodani ririmba, ariko ririmba nk'utabarutse nk'unesheje, imbere cyari Yeriko. Ubuzima bwacu nuko buteye, kuba Yeriko yasenyuka, imbere ntabwo bivuze ko wamaze kwigarurira, tuzahora muri ubu buzima. Nashaka kukwibutsa ko turi abasirikare, njye nawe turi abasirikare, kandi turi ku rugamba. Ntabwo turi kubaza, ntabwo turi abasirikare bafashe igihugu ngo uyu munsi twe turi kurinda igihugu. Oya, ahubwo turi ku rugamba turwana kugira ngo dufate igihugu cyacu. Kanani yacu ni mu ijuru. Mana, ndagushimiye kuko uduhaye umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe no kongera kurisoma, kuko nk'uko biri muri jingo y'iki kiganiro, mu nshingano Yosuwa yari afite inshingano zo gusoma aya magambo, kuyatekerezaho, kuyibwira, kuyigisha abantu ku manywa na ninjoro, ubundi kugira ngo amubashishe aho azagera hose. Turayasomye, turacyakomeza kwinginga kugira ngo bidusobanurira ibihe byose tukiri mu isi. Hari abari imbere yabo babona Yorodani kwabona ntibishoboka rwose, nta byiringiro byo kuyambuka kubera ko yagutse, none no mu gihe cy'imvura amazi yabaye menshi. Ariko Mana yatumye abantu bambuka Yorodani mu gihe cya Yosuwa. Nutambutse ngo yambuke, bisabye na mu izina rya Yesu. Amen. Amen.